ibihe byiza kuri wowe wemeye kubana natwe muri gahunda n'ibiganiro bitandukanye tubageze kuri channel yacu ya Muda Harris ni by'agaciro gakomeye kuba uyu munsi w'itariki ya 21 kwezi kwa 10 twongeye kuba turi kumwe namwe kugira ngo tuganire mu biganiro bitandukanye munagira uruhare ndetse n'ibitekerezo mu biganiro byacu bya buri munsi tubagezaho amasaha 28 cyangwa se naho yaba ari munsi ariko tugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo tube twabagezaho ibiganiro uyu munsi reka mbajyane mu burasirazuba bwa Kongo mbajyane mu burasirazuba bwa Kongo aho umutwe wa M23 winjiye muri teritwari ya Walikale muti byagenze bite rero M23 cyangwa se abarwanyi b'uyu mutwe winjiye muri Walikale byagenze bite hari nyuma y'imirwano ikomeye yabaye ku munsi w'ejo ku cyumweru nibwa makuru atandukanye yemezaga ko umutwe wa M23 uri kugenzura gace ka Kalembe Kalonje ko muri teritwari ya Walikale ni muri Kivu y'Amajyaruguru Societe Civile ya Walikale ikavuga ko iyi mirwano yabaye hagati ya M23 n'abarwanyi ba Wazalendo yatangiye masaha ya mu gitondo cya kare ku cyumweru kamara amasaha arenga 5 ibinyamakuru byo muri Kongo bisubiramo Willy Mishiki umudepite uhagarariye Walikale mu nteko ishinga amategeko ku rwego rw'igihugu avuga ko ifatwa rya Kalembe ari ikintu gikomeye kuko ari agace ka mbere ka teritwari ya Walikale M23 igezemo kandi Kalembe ikaba n'ahantu y'ingenzi byibura haburira inzira zigera Rubero ndetse we na Rushuru cyo kimwe na Chopo nahoze mbona ikinyamakuru seti kivuga yuko Kalembe ari kwa gace ka mbere ka teritwari ya Walikale gafashwe n'umutwe wa M23 kuva imirwano yayo n'uruhande rwa leta yakura mu mpera z'umwaka w'2021. Nyuma y'inkuru rero zemeza ifatwa rya Kalembe Kalonje, Juvenal Munobo wahoze ari umudepite wa Walikale ku rubuga rwa X atangaje yuko asaba FARDC gufatanya na Wazalendo kugira ngo bahavane abarwanyi ba M23, akanavuga ko kugera ku bukungu bw'ibirombe bw'aka gace bishobora guha imbaraga kurushaho aba bashotoranyi ba M23 nk'uko abyita. Uwitwa Fisto Misona ukuriye Societe Civile Force Vive de Walikale yabwiye BBC gahuza miryango kwimirwano yatumye abaturage batari bake bahunga bagakiza ubuzima bwabo. Ati aho inzovu zirwani hababarira ibyatsi. Abaturage barahunze bava mu byabo mu bice bya Walikale na Masisi ahegereye Walikale nta n'ubufasha yewe bafite. Kugeza ubu rero Misona uvuga ko yamagana ubushotaranye bwa 23 yavuze ko ngo intambara bayirambiwe ubwabo barakomeza guhamagara leta kugira iki ikora ntabwo ngo bifuza yuko abaturage babo bakomeza kuba ibitambo. Hanyuma rero kwifatwa rya Kalembe Kalonje abakongomani bavuga ko kugeza ubu ngubu nta gihamya gifatika kibi bivugwa bakanavuga yuko abakora bushake ngo bakomeje guhangana n'abashotoranye ba M23 babazibira. BBC rero yagerageje kuvugana n'uruhande rwa leta ya Kivu ya ruguru na M23 ku mirwano yo ku cyumweru n'ifatwa ry'uce tuvugwa ariko ntabwo byashobotse. Ariko imirwano iravugwa mu gihe hari agahenge kumvikanyweho hagati ya Kongo n'u Rwanda ruvuga yuko rudafasha umutwa M23. Hakaba ibindi biganiro by'amahoro bya Rwanda byongeye gusubukura mu mpera z'icyumweru cyashize nabyo bigamije gushaka amahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Subwa mbere bivuzwe M23 kwigarura ibice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko kandi bikaba binagoye kwingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ziza gukura M23 muri ibyo bice. Ikindi Operation Kalembe ya AFC bar M23 ifite ikintu hatse kuko ku bantu batazi Kongo ariko bakunda amahoro bakanakunda M23 uyu munsi mbabwiye nti twagiye sinabambeshye hariho ababyumva neza ariko hakaba n'ababyumva nabi
cyangwa se ababyakira neza akaba n'ababyakirana batese kubera iki wenda waba ubogamye ku ruhande rwa M23 ntabwo mbogama ku ruhande rwa M23 ubwo ndavuga ibiriho ubundi M23 yiganje muri Kivu y'Amajyaruguru murabizi Kivu y'Amajyaruguru rero ikafite territoire esheshatu muri zo harimo na Walikale FDR aha hantu irahakunda cyane kuko harimo abarundi ndetse na wazarendo ariko hari umujenerali wiyitaga Kabido cyangwa se Kabido wari warayogoje abaturage cyane cyane bari mu miji nka Gashunga M23 kugira ngo ikomeze ha mahoro abaturage bari mu bice bagenzura nuko ikarembe yagombaga kuba iri mu maboko yabo M23 ikaba yaragiye Karembe yariteguye neza operation cyangwa se yaramaze gutegura neza iyo operation wazarendo abarundi FDR barashe mu bice bya Gashunga bashaka yuko abaturage bahunga birangira kubwo ARC igiye kubohora Karembe kugira ngo amahoro aboneke kandi byanakozwe neza Karembe iramoko ya AFC gusari ko operation iracyakomeje kuko hari akabuga k'indege gato cyane gakomeje gukoreshwa na FDR wazarendo ndetse n'abarundi basuka abasirikare babaho ngaho ndetse no muri pinga abantu bati buriya goma ko batayifata bite Walikale mu minsi ishize itanarambiranye AFC bare M23 irabigenzura yose bisobanuye yuko na goma bizaba birangiye Kibumba Walikale Sake aho se ni uhantu goma ikura ibibatunga kuba hagenzurwa na M23 president Kisekedi azapfukamira M23 abasaba ibiganiro kuko goma nubundi yabisigaranye urwanda gusa kugira ngo ibeho muri make bazengurutse goma imihanda yose ibice byose gerekeza muri goma ndabara nk'imihanda byose nabyo cyangwa se yose iragenzurwa na M23 uyu munsi rero nibanze ku ntare zisarambwe sinabangiye kugure ko hari amakuru menshi cyane ariko niba kandi udakunda AFC bar M23 uyu munsi abantu ushaka umunsi ushaka utakubera mwiza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ni uburenganzira bwawe M23 rero kwambura Kongo intwaro nyinshi nizo bari gukoresha begeze inyuma wazarendo na FDR ni igihombo gikomeye n'ikimwaro gikomeye bivuze iki rero bivuze yuko side Kivu ari ishobora gukurikira hari benshi nawoze mbona batangira kwishimira ifoto y'aba M23 bavuga bati mwakoze ibyo mwagombaga gukora kuko kugeza ubu ngubu navuga nti kera kabaye imbunda nini bayitaga umuvandi bayitaga ngo muvandi mweva mu nzira hakaba afande wavugaga yuko yitwa ngirembo ry'ijuru kuko ayikozaga w'ikiganza wese nubundi yabaga ari ikivejuru yarasaga n'umuntu uri mwisanzure inyagwa rero irarasa ku buryo nubundi kampani ifite na mashini gani nya cyane eshatu ndetse na za grenade roncha utibagiwe na AK-47 baba meze neza kuko ubu ngubu tuvugana intare zisarambwe zigaranzwe iby'abaturage bambuwe kuba zagaruje rero iby'abaturage bambuwe bivuze iki ni Walikale na pinga nabyo bibuze ku bibindi icyo kibuga k'indege nahoze mbabwira kiri kwifashishwa na FDR na wazarendo bari gukoresha bazana intwaro bajyana
ibisahurano M23 nabyo irajibihagarike ibyo byose rero ni ibintu abantu bashobora gusobanukirwa bakumva kuko imirwano yatangijwe na Wazalendo abarundi bafatanije na FDLR kuri M23 kuva mu masaha y'igitondo Wazalendo abarundi na FDLR hamwe na FARDC nabwo bari bongiye kurasa kuri AFC bare M23 barasaba tuye abaturage ngo kuko bakiki M23 imirwano yabera hitwa Karembe Masisi wari kare na Rushuru aha hose humvikanye urusaku rw'amasasu kuva mu masaha mu gitondo nk'ibisanzwe M23 yakubisaka gatsiko k'ibyihebero n'abafatanye bikorwa babo bose basubizwe inyuma ariko hari uwambwiye ngo basubijwe inyuma bajwigira ngo nk'imisega imaze kabiri tariki ntabwo niyumvisha rero icyo Burundi bugikora muri Kongo ariko gusa AFC bare mu 23 imaze kubereka yuko umwana voma dasya intare zisarambwe zari yubatse none zinafite ibikoresho bihagije abakomeje kubatera inkunga baba mu mahanga amafaranga yabo arimo gukora akazi neza ariko akazi abantu benshi bavuga bati karatanga umusaruro igihe cyari cyo cyose karatanga umusaruro isaha yariyo yose rero nibyo ngibyo bya M23 yakomeje gufata ibyo bice byose izindi operasyon nazo ndibuze kuza kuzikomeza